Nakizanye kabisa. What? Ariko si reka nkubaze, ariko zamukundoze uri ikibinini cyahe koko? Iki ngiki ko nzanakiri. Tegera. Ni papa. Uburaya ni bubi koko. Si ninde kandi utangiye ko? Yego, ni cya gishoferi, yego. Ngo amakontineri angahe angaga ndigagiye he? Bayafashe bate se? Bayafashe bate? Byose narabyujuje, ibintu byose nari nabitunganyije. Cyari cyazanye akabo bantu bafata amakontineri yanjye kuko iterambere nzarikura he kweri? Sakupana wasanga wenda hari ibindi bibazo afite ahari. Ndi kubona nawe agize. Yego, nabwo baragafashe se kandi? Ariko iri terambere nzarikura he? Yewe zamu, zamu, ndi kwisomera kino gitabo. Undi mpamvu ngira ubwenge ni uko nkundaga kwisomera ibitabo byinshi cyane. Iki ngiki cyo rwose ngomba kugisoma bikomeye cyane. Ntiwumva si ibi ngibi nibyo ngo nari ngomba kuzabisoma byose. Iri ngiri umuntu w'umuhanga nawe yari yacyanditse neza. Iriya nyituma intuzi ikanzanira abana bameze kuriya, yikizanira ibibonke byiza bimeze neza. Oh, nene gusa cokoze ibintu ankoreraga ubu ngubu ngomba kureba ukuntu mbigenza. Nje kureba. Aca. Mbega mbega, koze karakata neza, nanjye ndabyishimiye, ariko ntari n'utangira nzajya guhamagara. Byari neza, byari neza. We ni hatari mbese, akantu nkoreye ni show ya danger. Umva hari ibintu tuzongera tubonane tu. Nzaguhamagara. Zamu, wahoze hehera? Bose ntaho kabisa, ngira nicaye hano. Wahoze wicaye? Wowe nabonye mwarimu ukomezanyije se. Kose bose nawe usigaye ureba cyane. Wakutuma se nangira. Ntarebe kabisa. Naho se kiriya cyane ko nayimbonye cyane kizungereza. Kiraniye. Ya wari ukiguze kangahe? Iyo nguhembaga yose manzu yajyanaga nawe muri biriya. Uheruka kumpemba se? Ayo naguhaye yose ni biriya shyiramo. Ariko bose njyewe kakuze ko amezi 2 undi amezi 2 wanama. Banze nkwereke. Wanjye se nanjye ukanshakira kandi kameze neza. Bimeze neza se? Nabonye wihaga ibyiza njye Iri karamu nakwi oya bose, ariko nakira nakuzaniye nubwo kigifite agasezi gato. Ntacyo kiba gitwaye. Ntacyo. Nyarutsa. Njyewe? Akeza. Oya, uriya muhaye 70,000. 70 byose. Umva njye niba ushaka ya VIP urama nk'iry'itanu cyangwa desi. Oya ntacyo. Wowe genda umubwire nahagera ndamubwire amafaranga. Oya wapfa se kumuvana ku iseta ntabwo bishoboka. Wowe ndamura ku mafaranga. Njye nawe muze. Naguha amayero ntacyo. Reka ngukubite amayero 2000. Wayabonye? Nayabonye boss. Ni 2000. Ushaka icy'inzobe se? Uzareba kagiye kumera nk'akayobari. Njya muzane ikibazo, muzane ibyana bya danger nkumva wabirakariye. Muzane ikibongo. Ureba nakirana akameze n'imfite. Nka kiriya. Rebera akameze neza. Ndabigukorera wese. Yego. Ntari bisubiyemo. Nako kanya nahita ngwama. Wihute kandi. Uzi ukuntu bimeze? Ninjira kuri gate ndahita ngo telefone. Wowe uhita umpamagara gusa. Gahunda ibe program. Nuko ibe ntugasaze. Kakaru ndakanywa ariko. Uragasoma rwose. Ntaribi ntaribi. Yego. Nakanzanire nkarindi muri. Nahita ntari ngahombana. Hanyuma rero ubu sintarankeza ntaco. Cya bosi kimaye 2 by'amayero. Umva, reka nze nyizane ndaye 500, ntabwo kirabimenya ko ngiye azaniye 500. Kuko nadutsindiye kabisa. We, tune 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 tune. Ah, duhuriyeyo. Man, hari icyana cyanyemeje. Urabona urancikira ko amafaranga. Oya bro, hari icyana nemeye. Amafaranga Ariko tunafite gahunda, njye nanagihamagaye. Tujyana wasanga ariyo Oya, wajya. reka ibyo byihorere. Yewe, yavugisha ngo uragura benzi. Uragura benzi yo kurya, ndagura benzi yo kugendamo. Ngenda mugura na byeri. Ko byereke bande se? Reba. Sister. Gusa ariko ntabwo ariko ntareba. None se kanya wowe uje gukora iki? Shangiye, ntabwo njya nkorana n'abasore n'amafaranga batanga. Gusa wowe ufite amafaranga, njyewe ntabwo mbona amafaranga mpunze. Umuntu ushaka ngahe? Gusa wabona amafaranga mpunze, wapi Dufite kabisa. amafaranga. Wapi kabisa. Genda ukore. Ahubwo tubwire ngo Ushaka ngahe? Mbese ni wowe ushaka? Amafaranga arahari. Amafaranga yo ya mbere. Vuga ngo nangahe. Oya, muri mwe nta n'umwe oya kabisa. Icyo mbere Rero ntabwo amafaranga. njya nkorana n'abasore. None waje ukora iki wacu? Naje gushaka amafaranga. None se amafaranga. Ko dufite amafaranga. Gusa gushaka 100 dolari murayiba. 100 dolari, mva utwo dufaranga ni ukuri Ubaza kw'Imana. umuntu umwe nk'uwo. Kamwere, ngenda ukwihuta. Fata sex. Shayiwe nta kigenda. Fata 500. Umva se, nyajya ntiyabona. Fata sex. Y'u Rwanda. Niyo ngenda guha 1000. Yewe. Ntabwo kanya ngenda Ubwo muri nivuze make nivuze. urandebye n'igihagararo cyanjye. Amavuta nisigagura. Reka nkongereho sengezi. Ku buryo iyo nindase 500. Uyo guhoye nakongeraho 200. 500 yo nakora iki? Ahubwo genda yagura isigara. None gushaka. None kanze njye mwemeze. Dufite amafaranga. Reka ngweme mu mayero. Yafazari, yafazari. Man, ntuzagira agira ikibazo. N'ubundi ni wowe wanjye, ariko zo kabiri wari uri kuzana ntabwo zabye. Ajyana. Nari, Oya, ibyo ndize n'ubundi si ibyo ndize. Sinkunda abantu b'inzobere. Twigendere, Ntabwo man. kanya tuba tumwe n'akantu. Si ibyo ndize sha, jyana. Guma aho ngaho sha, nawe Jyana. n'abandi bro. Amafaranga se ko nyafite. Gatanazi, ntugire ikibazo. Ndashaka n'abandi. 700 si wabona abantu. Urakoze. Oh, man. Nawe si uwawe. Numva se bimeze bite? Ayo mfite masa. Semwe uragwamo. Ese ko ndi kubona ari makeya? Kamuzungu urundi usambaye 600. Oya. Ongera. 6 na 50. Oya, ongera yuzuye. 7 ngayo. Nta kibazo, upfa ko yawe. Avesha manzi ndukire turebe tano naho nibe mama Dangote kikuvutu. Njyana nyirange banyishyuraga mbere. Ndayaguha nyuma sha, byanebekeze abantu meno ndabazi, ahubwo vuba tugende. Umva se, mbwa ni izo. Kuri mbwa boss wanjye ndabazi. Reka mwa mwaranacumbye. Nase mbabeshya. Utaza guhitana boss Oya, wanjye. ko ntabwo nanjye ntabwo namwizera ariko. Ariko gahunda ni muri Nanjye sinamwizera. ariko twumvikanye. Boss wanjye arameze neza. Buriya boss uziho. Abakobwa bakunda kumurya buriya witwaye neza. Umva se, yaguhemba kandi nanjye wantama. Twagezeyo ntarebe, reka turebe ko biri. Umva ko boss yavuze ngo nyamuzane ibyaha bya fake. Patron! Boss! Itaba niyo byeri namuzanye kabisa. Ikizungerezi. Gewe yigize none ngo ntabwo ujya wemera bose. Ni papa. Uburaya ni bubi koko. Ese bimeze bite, boss? Ariko zamu ni igicucu kimeze gutya. Ugeze kuri w'inzobe. Nakubwiye ngo Usanumye w'inzobe se hari ikibazo? Kugutuma uw'inzobe nagutumye imfura yanjye. Sibyo, nari mbizi njyewe, boss. Umukuye umukuye. Njyewe asanzwe ku muhanda, ni ahantu huye niho asanzwe aba. Boss, ntabwo wandenganya. Oya, ngize ukuri. Oya. Ngize ukuri. Uyu nguyu ni uwo ku muhanda. Ariko papa, ibi si byo Kugira ngo wahuye na bindebe ayanjye, ugomba kumpa akantu Na kanjye. n'ubu ngubu ntabwo urahinduka, uburaya bwawe warabukomeje ko. Agukuye he? Agukuye he? Oya, mubyivuganire njyewe dore Sobanurira. ibyo ntabwo mbizi, ibyo byanyu njye Ari musanzwe ku muhanda. gucumbikisha se? Ari Oya, gucumbikisha. ni wantumye. Namugutumye. Nayamuhaye. Wayamuhaye? Nayamuhaye. Ntabwo boss wandenganya. Kari genda genda, ndi imbere, ndi imbere, ndi imbere, ndi imbere. Urakoze nyine, urakoze. Hanyuma bimeze bite? Ibi ngibi uzabijyamo kugeza ryari? Bijyamo kugeza ryari se? Ahubwo wowe waje ryari mu mujyi koko? Mbwira, mbwiriza ukuri. Nari nzi ngo uri kumwe na nyoko. Ariko papa, ibi ngibi si byapfuye na mama. Uburaya bwawe bwose uranze unabusaziyemo, none nanjye ushaka Yageze aho, ahubwo biri no bigeze kuntera n'aho icyaka ushaka nanjye gikomeye. Kuntereta. Mbwira, mbwiza ukuri. Koko unzi ngo uri kumwe na nyoko? Kumwe na mama se? Aho wadusize ntabwo uhazi, aho wamusize ntuhazi. Oya, ubundi wagakwiye kuba watashye mu rugo, tahuze no mu rugo. Ntabwo ndi butahe. Nutama amafaranga ntabwo ndi butahe. Nkeneye 50,000, nutabima ntabwo ndi butahe. Ubu nyokazi yuri, vugisha ukuri. Mbwiza ukuri, nyokazi yuri. Hanyuma rero Wese azi ahantu uri. Urambaza mama ahantu ari, wese ahantu wamusize urahazi. Byaranoroshye, ubu byaranoroshye. Ntufite telefone? Ndayifite. Biri kuntera n'icyaka. Ngiye kuyakoherereza, nimara kuyakoherereza uhita ugenda. Ariko uburaya ni bubi koko. Kugira mpurire na data mu buraya mw'ubu buzima, Mana uzampindurire ubuzima. Hanyuma mbwira iyo nimero nyagushyirire, uhita ukomeza. Ntabwo ngukeneye mu rugo umujyi, kandi nimara kuyakoherereza mpite nkubura. 07 kangahe? 8. Buretse manzi ibisabwa. 182 **1 1. Komeza, 078. 47. 47. 27. 27. 423. Vuga witonze. Ese ndavuga ntitonde? Mbwira kangahe? Ese wageze ngo birashimye? Hari hasigaye imibare itatu. 423, cyangwa wagize ngo ndishimye? Hanyuma reba kuri telefone yawe. Nubwo Umva zamu. Nubwo yambaye, ariko ntabwo Uretse sizamu, ndavuze ngo Ntabwo byongere nkubone bishimishije. Na vuba, ahubwo uyakoremo n'igishoro. Izamu, zamu, zamu! Ego boss. Nyarutse mufungurire, hanyuma uhita uza nkubwire. Sister. Mbabarira mama, papa. Jinga gusa tumwe umukobwa ukizungereza, nzanira imfura yanjye koko. Bitangaza. Patron. Tune. Patron, ko ni hatari. Ni faster. Urashyira ni muye. Binini gusa. Nakubwiye ngo iki? Nzaniye imfura yanjye koko. Kubera ngo boss. Noneho umva nkwereke. Ntuzare ikindi se? Ugiye kunshakira ikimeze neza, ariko ntukore amafuti nk'ariya. Oya. Ndakwinginze. Ubwo uramana. Ni bwagandi wari wayamwishyura se? Muhaye nyine. Wese wagize ngo yapfa kuzo namuhaye. Umva nkwereke, buriya nabonye ko uri gukora amafuti meza. Oya, ntabwo nari mbizi boss. Ndamwishyurira None ngiye ageza. gukosora boss. Ndamwishyurira. Garanti. Somaho gake, somaho gake. Ndamwishyurira ageza. Aya nayo Hanyuma rero umva se, ugiye kugenda urebe icyana cy'ikizungerezi kimeze neza. Kinzo. Cy'ikizubazuba. Kora kiriya cyari kirenze boss. Oya, uriya seka imfura yanjye. Boss, Yewe, njye naba nkoze nacyemeye. amafuti pe. Boss, njye nacyemeye Naba ari kiriya cyane. amafuti. Si ubwo wabuze. Hari ubwo umuco Niba ushaka nyarwanda kugira ngo bazaba boss azubwire. Umva rero, wowe genda urebe ikizungerezi ikizubazuba kimeze neza, hanyuma ibindi byose turahita tubivuga. Reka nze nkubwire ko bimeze boss. Oya, nyarutse. Oya, reka Tutasema. oya, reka nze maze nkubwire. Niba ushaka kugira ngo uzane icyana cya dani. Mu gihe za kiriya cyana cyawe nani nikorezeho. Kuno ubundi abari ku muhanda boss, nzi ko bajya gusamura. Abari ku muhanda. Uzamusanga iyo ku Banyere muhanda. nimero ariko boss. Manzu unyaruke di undebe. Ntare, kandi abizi n'undi tuzabyumva. Ntiwongere gutinda nk'uko wari watinze. Nyanyagire nyikuzanire. Yego. Ni vuba vuba. Ba ntariba amafaranga barayaguha. Hano ni kwa shefu, ntugire ikibazo. Aho ni boss, ntugire ikibazo. Boss wowe ufite ikibazo. Ndadufite. Ariko boss niwe yagutera yaguye imyanda. Bantera inda. Boss yagufasha, afite umufungo yagutera inda. Aneye sida se. Sida si sida, wajya kwi sida mani ni indwara y'urukundo. Si ibyo baba bari kubivuga. Nizere ko umuntu ukiri afite ikofi. Man, ikofi yo irahari, ntugire ikibazo. Mama, ese nakubeshye kuri kino gipangu? Cyane wowe. Wewe, ese uba ufite amafaranga yo kuri peve? Cyane. Wawe sha wapi? Amafaranga reka nshara kakaye na y'aba boss. Boss! Boss we nakizanye. Wakizanye. Nakizanye kabisa. What? Ariko si reka nkubaze, ariko zamukundoze uri ikibinini cyahe koko? Iki ngiki ko nzanakiri. Tegera. Reka, oya, mbabarira umbwire. Weho yewe. Ariko Kanyange, ingeso zawe ni iza kera koko. Wadutaye mu cyaro uza hano. Wubatse amagorofa. Uburaya. Ehe, ibyo by'uburaya tubyihorere. Kandi mugusanzemo. Ubu nsanzemo gute se? Ubu nsanze ryamye ahubwo. Ujya mbwira icyari kikuzanye cyo, wenda ndumva ntabwo namenya uko Nta bisobanura. cyari kinzanye. Ntacyo nari ndi kwitambukira. Wari uri Ahubwo kwitambukira. wowe uri mu biki? Oya, ubundi si wowe utuzi, si ngo twavugana iki ko n'ubundi twakatira. Shanonge. Umva nkeneye abatoya sha. Isi Niko mbona. yinda akagira ngo ni intuza. Ubu ngubu n'ubundi njyewe Hano nta cyorezo kirimo pe, n'uburaya bwakunaniye. Uburaya si uburaya, ubu wowe wari uzi uze Njyewe urabona mbaye wari uzi iki? ko uransanga hasi. Ahubwo mba nkwereke. Nyereka. Ubundi twavuze yuko njye nawe twatandukanye. Twararangizanyije mu buzima aho kugira ngo nta kintu cyanjye nakora. Twararangizanyije, sibyo? Niba twararangizanyije, hari ikindi uri kumbaza? Nkuba ahubwo wowe. Ahubwo wakanakomeje. Bose nawe n'umugore wawe se ubwo se noneho ko wahaye n'uburyo igikorwa cya senkani. N'umukobwa wanjye avuye aha, avuye Bose aha. wakabije kabiri. Ubu ngubu ubundi meze Avuye. Muri ba gatumwa baba bankerereye. Ahubwo Buriya bababwiye yuko nageze mu mujyi wenda ngatera imbere, niyo mpamvu muze Urumva natwe tumeze neza. Yego yego. Reka nigendere. Ubundi si waje gukora iki muri uyu mujyi? Reka nze nkubwire icyanzanye muri uyu Ni mujyi. iki kibazo cyakuzanye? Mbwiza Wavuye ukuri. muri bosi warakize. Uyu ngubu Abana nsigaye bakeneye reka. kurya, kora muri iyo. Ni kurya si nibo baha. Gira vuba, gira vuba. Nibo baha, nicyo kikugaruye. Nicyo cyanzanye ahubwo kukureba, warakize, wubatse amagorofa. Aha si iwanje, ndakodesheje, utazana hazindukira. Nanjye iwanjye bimeze nabi, abana ikizana hano. Ay, ay. Mbakuzanire. Mugiye kunsiga. Mbakuzanire n'uwo mukobwa wawe. Mushaka kunsiga iheru heru. Zana hano, zana hano, zana hano, ngo ntabwo uhaba. Buri gitondo nzajya Oya, ntera hano. ubundi ubusanzwe nta mpura hano. Buri gitondo. Oya, biba ari nkaho ngise hanyuma rero. Nkaho ugize ute? Aya Zana yose, ni ariko amayeri. zana, zana, oya, Uza ariko zana. tuza. Zana. Ayo ni amayeri. Aya ni ayanjye, ay'abana, ay'abana, zana. Ariko si mwese babanterereje, nyarutse nyarutse jana ngo ngaho. Mu gitondo ndabyukira. Ubu hano hari Aha, kandi nsigaye nkodesheje, ahubwo nubwo wese ariko kwiyemeraho. Hoya, hoya, hoya. Birakureba. Ndahabyukira, nareka ngende.